Gaserera. Elvis na Ibrazi. Gwiki? Ndanamuvuga Ibrazi. Gwiki? Ntabwo bandongoreye umugore. Karongorwe mu Bera. kanwa wanjye gerawe. Bera ntabwo yari umugore wanjye tubana mu Bera. nkambi. Inde? Ntawe uzi wowe Bera. Aramaze utanamuvuga gutyo nkahita mwica urwo rusatsi Nyine nkarugu. umuntu umwe koko. Ubwo ngo iki? Kamera, ibintu baza kurangira gute mukagira Imana? Reka mubwize ukuri. Hari ukuri ngiye nshaka kumva ibintu. Umugabo wanjye umufate umushyire hasi. Ubuse Bera nta byumba biragenda. N'umuzamura ahangaha. Uvuze ngo iki? Urumva? Buretse intebe yihuta. Mwaka iyo ntebe, mwaka iyo ntebe. Urumva DJ? Umugabo wanjye ndamena. Ntese umugabo wawe ni izahabu, ni Imana, ni iki? Ubundi wamunetse, hanze nkamukosora, hanze nkamukosora, hanze nce nkamukosora, hanze nkamukosora. Warese mwana. Ndekura. Namurusha imbaraga. Reka tubahereze ikaze mwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Nizere ko mwabasha gukora subscribe, nawe utarabibasha uyu niwo mwanya kugira ngo tujye tubasha kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ni igiti nk'ibisanzwe ubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Ndagusuje wowe uri mu majyepfo, mu majyaruguru. Madamu Elvis arimo araseka. Mu majyaruguru, burasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo, abari mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari hanze y'igihugu, diaspora muri rusange, turabasuhuje cyane. Nizere ko mukomeje kumererwa neza cyane, n'abatameze neza ejo mushobora kuba mumeze neza. Iby'isi niko biteye, ni gatebe gatoki nakunda kubivuga. Hari igihe ushobora kubyuka neza, ejo ukabyuka nabi, niba bisanzwe mu buzima bwa buri munsi. Ndabasuhuje cyane mwe mwabasha gukora subscribe, nyamuneka mwebwe mutarayikora uyu ni umwanya kugira ngo tubashe kubana umunsi ku munsi. Duhereze ikaze Intwari Didier, tunahereze ikaze Rusi, Madamu Elvis. Elvis. So kaduhereze ikaze, umeze neza, umeze neza? Meze bo. Didier, umeze? Jemeze neza, nta kibazo mfise kabisa, nuko nyene mu cyumweru kimeze giheze narwaye grippe, ariko ikigenda ikira, nta kibazo. Okay, aho ngaho nta ribi. Ubwo ivumbi ryari ryabaye ryinshi cyane, haryo bita umucucu, iyo rigiye mu mazuru usanga amazuru afunganye, grippe zigahita zikwataka nyine, ntabwo aba byoroshye. So uyu munsi rero wambwiye uti nshaka ko duhura n'umukobwa ubana na Elvis tukaganira, kubera ko hari byinshi cyane wifuza ko muba mwaganira, ndetse nawe ndatekereza ko ari ubwa mbere muhuye uno munsi wa none kano kanya. Katubahereza ikaze mwembi. Ndagira ngo niwe duheraho kugira ngo dutangire twinjira mu kiganiro. Njyewe mbanje gusuhuza abantu bari imbere yanjye bose baba badukurikiranye bahereye mu mpinga zitandukanye. Uyu mwaka dufite byinshi byo kugeraho, ariko uyu mwaka dufite n'amasengesho menshi. Kuko mw'inosi hari kumwe mw'ibigeragezo byinshi mu rubyiruko, ibijyanye n'ubusambanyi, ibijyanye n'ubukene, ibijyanye ni byinshi nyine biri kuba mu bantu bose. Njyewe mbanza wenda gushimira n'umukobwa yampaye icyubahiro tukicarana. Urumva? Ndamusuhuje mu cyubahiro cyiwe aho ari hose. Ariko njyewe ikintu cya mbere nje gukora ni ukumugira inama. Muko mumeze bite? Kugira bite? Oya, wenda ni ukuganira. Ni ukuganira bisanzwe. Ntabwo ari ugushwana cyangwa kugira ikintu kugira ngo tuganire. Njye mumbere mikrofone, ni ukuganira gakeya. Mumeze neza? Meze bo. Njyewe sinzi ko wampa umwanya, wenda wampaye umwanya wo gushika ariko nta mwanya wo kuvuga. Njyewe ndashaka Wavuze umwanya se. nivugira. Vuga nini? Impamvu nshaka kukubwira, Elvis uramuzi? Ndamuzi. Elvis mubanye igihe kingana iki? Icyo tumaranye cyose ntabwo bikureba. Ntabwo bindeba. Yeah. Wenda ndagusabye kugira ngo tumwe turaganira, ntumbwire nabi, ahubwo tuganire nk'abantu b'abavandimwe, nk'uko waba mushiki wanje, nk'uko nawe musaza wawe, sibyo byaba byiza. Yeah. Nyene ari umuntu yaba afite Ubwo ugiye kuzana ubugambo. Oya, si ubugambo, ahubwo Elvis ni umwana twabanye. Njya ndaguhe, sinzi ko mpa umwanya nkavuga amateka ya Elvis. Ngavuga, vuga ibyo uvuga. Sawa, nta ribi nyene, ashobora kumbwira akambwira nabi wenda n'umujinya ncanye n'iki, ariko buri muntu wese afise impamvu. Njye ndamwubaha nk'uko ari umutambukanyi w'inshuti yanjye. Urumva, Elvis ntabwo umuzi. Njye Ntabwo muzi. Elvis ntabwo umuzi pe. Ntabwo muzi. Nyene Mu gihe uramuzi, tumaranye. uramuzi ko ubuzi ubwambure bwe, kuba mwararyamanye nawe. Nye. Ubwo se none se ufite? Nawe tugitangiye kuganira atangiye Reka banza avuge, nawe uraza kuvuga. DJ, reka nzo reka Atangiye kuntera iseseme. Reka nzotahe, reka ntahe. Oya, reka nkwereke. Utaha? Oya, buretse Oya, muganire, ntahe. Rondola, rondola. Buretse. Icara sema. Icara mwana, icara nkubwire, sibyo? Nk'umugore we Reka n'abana. nkwereke, reka nkwereke. Man. Ntabwo ndi Elvis, inshuti yanjye. Kandi ndakwinginze, sibyo? Reka abanze avuge ibyo yashaka kuvuga, wowe ubyumve. Nushaka ubyumve cyangwa ubyumvire ubusa, ariko wumve ibyo. Oya. Ngana. Oya, ibyo navuga byose Vuze. nta mwanya afite wo kubyumva. Ko ndumva atangiye kuvuga Oya, ibintu ihangane, bitumvikana. ihangane, mubwire icyo ashaka kumubwira, acyumve cyangwa Nonese, abyihorere. nonese, ubu ngubu Hari igihe umuntu agwa mu Oya, ubu mutego. ngubu waza kuganira n'umuntu agatangira ngo nyenyenyenyenyenye, ibyo bintu akabyumva. Arabyumva. Uje kungira inama njyewe? Nta nama. Umuntu ufite imyaka 50 ngaha Oya, gahambira. Dide, ihangane. Didier, icazwa hano. Ihangane cyane, ndagusabye. Reka ntahe tuza. Ndagusabye, ndakwinginze. Umukapo, vayo tugire inama. Twese hamwe. Muhagarika ya. Ah, mwihorere, icara hano, ngenda kwereka Cyapa utubigenza. yo, wicara. Sibyo? Icara hano. Wagira ngo ndi Elvis ari gufata. Icara gahambirwa. Abo Ngagira ngenda inama. Buretse gato, buretse. Ndazi. Lucy, nagusabye ikintu kimwe, sibyo? Nagusabye yuko wumva ibyo ari kuvuga, sibyo? Nushaka kubyumvira ubusa, ihangane uce bugufi, sibyo? Bwanambwe navuvuze byavuvuzera ntari ibindugu. DJ, reka ntahe. Oya, bivuge. Urataha Jewe usijya ikintu he? cya mbere nje kuvuga ni ibintu bitatu. Yego. Amateka ya Elvis y'ubuzima bwe. Fata mikoro. Amateka ya Elvis y'ubuzima bwe, inkundo za Elvis, urumva, n'amakosa ya Elvis. Yego. Ibyo ni ibintu bivugiwe. Ariko uvuge n'ibyiza bye. Utazana ubufucking man. Ndavuga byiza. Eh, hera ku byiza. Utazavuga ubufucking nkahita ngwanyoka. Oya, kaduhere ku bibi. Oya mwana, tuza mwana, wakwihangana. Bwanavuga. Uyu mukobwa sinzi. Ubwo si ubwo atangiye kuvuga Elvis naba ari umugabo wanjye. Ntabwo aje kugira ngo akwangirize. Ntabwo nje kukwangisha na Elvis, ahubwo nje ndaguha inama yo kugira ngo ubane neza na Ngavuga izo nama zawe Urumva? tuzumve. Wagiye. Elvis ubuzima bwe, mpere ku byiza. Elvis icya mbere ni umusore mwiza kandi afise urukundo kandi anabereye no gukundwa, urumva? Umukobwa aho ari hose yakwifuza Elvis. Yego. Urumva, Elvis aracyari muto. Elvis ni umuntu azi gukora, yahiga iterambere. Urumva, twebwe turivovota ibikorwa byacu tukabyerekana ku mbuga, aho Elvis ibikorwa byiwe akabigira iki? Akabigira ibanga. Akora mu buryo bwe. Mu buryo bwe. Ntibamuzi nk'umuntu yabaye umukene. Yego. Hari ubwo muramubona yapfuye? Wapi. Hari ubwo muramubona yabuze urukweto yambara neza? Elvis ntabwo yambara neza kundusha. Njye sinkorera amafaranga. Uramuvuga nawe, ndaguha ndahita Njye ndi nkwica. kumuvuga neza. Elvis ntabwo yambara neza. Njye ntajya hari bincanga nkabura no kuntu ikintu nambara. Elvis ko ni umusore ahagurutse, ibyo ni ibyiza bye. Reka mvuge ibibi bya Elvis. Ibiki? Oya. Oya, wowe ntuzaho gatoya. Twavuze nawe uraza kuvuga. Nawe uraza Reka abanze kuvuga. avuge, tumuhereze ijambo, sibyo? Man. Elvis. Ibyo byubahe byonyine. Elvis ibibi bye, Elvis ni umuhehesi. Iki uvuze? Komeza, buretse. Urumva? Oya, manze mumpe umwanya. Elvis Umva Elvis ubuhehesi bwe. Ihangane. Ahangaho turanasereye. Nyine ihangane, abanza avuga ibyo ashaka kuvuga. Njyewe Ngo ni umuhehesi, ngo ni umuhehesi. Twagiye, wowe ufite uko ubizi. Njyewe ufite Mana uko ubizi. yanjye wesha. Ufite Didi, ayo magambo uzanye hano ndahita nguhanyuka. Mana yanjye. Kamera, mfate microphone. Oya, buretse. Icara Oya. hano. Masi, ngwino. Bayose gahambere. Microphone yawe. Ajya Ese uyu nguyu ari hehe? kumfata wagira ngo ndi Elvis. Reka ntabwo ndi Elvis, chérie. Icara aho ngaho gahambere. Reba telefone yanjye, tumeze telefone yanjye hano. Ajya telefone yawe gusa. Mereza. Uko uri bumfate, uko ndakaye nawe ukarakara, ntabwo byabyiza. Kandi uyu ni umwana w'umukobwa afite imbaraga nke, ntabwo yandusha imbaraga. Urumva, njyewe ndi kuvuga ibibi bya Elvis. Elvis Ibibi ikindi bye? kibazo, Hanyuma afise amaraso Yego. yo gukundwa n'abagore. Sha, abo bagore nzabahitana, Mana Noneho we. ntazi guhitamwo ngo uyu ni umugore, uyu ni umukobwa. Yego. Bose akabaha urukundo, icyo ni ikibi. Oya sha, ubu imbeshyera umugabo. Nyine ntacyo zihangana. Wimubeshyera. Urumva rero, navuga ibi ntabwo ngo mvuge ibyiza. Impamvu aba ari kuvuga ibi ngibi. Kameramani, ndakwihanye, ndakwiyamye wa munyamakuru. Elvis Ndakwiyamye. ibibi bye, Elvis ibibi bye, Ibi Ntiyakwifatira bye. umwanzuro. Nimba muzi ubuzima bwa Elvis, yabanye yagiye banje kugenda kurondera amafaranga mu bushugamami, birarangira. N'urutwe rubirega urimo kuvuga nyene. Arondera ubuzima bubi mu bashugamami. Wiki? Ubushugamami burarangira. Ngwiki? Elvis aja ku Elvis yarongoye umugore wanje. Utanamuvuga nabi bagahita. Elvis Eh, surase kandi muri kunkubita. Utamuvuga nabi tugaserera. Ni abantu mwe bamutuzi. Tugaserera. Elvis na Ibrazi. Ngwiki? Ndanamuvuga Ibrazi. Ngwiki? Ntabwo bandongoreye umugore. Karongorwe mu Bera. kanwa wanjye gerawe. Bera ntabwo yari umugore wanjye tubana mu Bera. nkambi. Inde? Ntawe uzi wowe Bera. Aramaze utanamuvuga gutya ngahita mwica urwo sisi Nyine- nkarukurura. Ese nk'uyu mukobwa mwa abagenda mu nkunge. Wimvugira nawe umugore wakegeye se nkagwanyuka. Ntabwo nakwegera, urumva cameraman yampaye ese we abengere nk'uko twicare nk'uko uko ndabona byakomeye, ni uku nyine twakwicara. Urumva Elvis yandongoreye umugore. Yesu umwami we. Bera kubera irari ry'amafaranga aza gukunda undi musore wo muri Congo bita Ibratsi, ni umukongomani. Didi uramuka uvugiye umugabo nabi. Elvis ararekarama ko umwana ari uwiwe. Ngo ngwiki? Kandi ngenda abizi neza ko nagiye muri Uganda dukundana na Bera. Ariko uburaya Bera agiye twabana mu Burundi. Umwana wa mbere wavutse yari uwawe. Bamwita Zikra. Ngaho re. Nginde? Nginde? Bamwita Zikra. Iragita nde? Buretse gato. Ndagukubita wowe, urwo rusasi ndarukuraho. Ubwire, subiza intebe hano, subiza, ndajya muri femu nanjye, icara hano. Icara hagati yacu. Icara hano hagati. Icara hagati yacu. Mva nkubwire, kamerama. Oya se, have. Kamerama. Se have, ariko ntukagira amahane n'imbere ya kamera ko. Urumva Ujya umenya ko ukuri kurajyana, chérie. Man. Buretse. Yego, ukuri kurajyana. Icara. Didi. Uramo ijambo uvuze, uravuze. Njyewe Didi, mvuze uwo ngo munwa ufite. Ndagusabye ihangane, musubire muri Njyewe sinya Mana kubivuga. yanjye we. Umwana wa mbere wavutse. Wa mbere bamwita Zikra. Reka mubaze- Ndakubwiye ngo ku mugabo wanjye ndaceka. Muretse mbabaze ikintu. Ku mugabo wanjye ndaceka. Tuza, hangana. Ndaceka ku mugabo Ihangane. wanjye. Njyewe ntabwo Buretse urambwiye ngo umwana wa mbere wavutse wa Bera na Ibrazi witwa ko ari uwa Bera na Zikra. Ibrazi, uwo bita Zikra, yari umwana wawe? Njyewe yari umwana wanjye. Reka nkubwire wa munyamaguru. Noneho umwana kwa kunyatsa atakwanditseho. Ngo ngwiki? Yesu, umuntu umwe koko. Ngo ngwiki? Kamera, ibintu baza kurangira gute mukagira imana? Reka nkubwize ukuri. Hari ukuri ngiye nshaka kumva ibintu Umugabo wanjye umufate umushyire hasi. Ubuse Bera ntabyumva biragenda. N'umuzamura ahangaha. Ihangane. Numuzane. Asa, utonze, man. Numuzane. Abatumiye ko ndamwegereye yanyica. Buretse nkubwire. Yego. Ijambo uvuze ngo, suramo iryo jambo uvuze, uravuze ngo Bivuze ngo umwana wa mbere w'imfura yanjye bamwita Zikra. Akaba abahe? Icara. Oya, ndenda ndeta mu Icara. Ndagwanya ko Abahe? mwana. Abahe? Ni habi Nyamirambo. Abana nande? Kambika telefone yanjye nkwereke. Na Ibrazi? Na Ibrazi barabana. Bariya nabi. Uriya ni umwana wanjye, urumva akose ubundi nk'uyu nguyu yashaka. Reka Kandi ndagukosora, ndagukosora. Urakosora. Ndagukosora. Urakosora ndetse. Munsi namwihorera, namwihorera. Telefone yawe itaye. Yasi ngo imbaraga. Umugabo wanjye ntabwo wamu Nyere, icara hano, icara nkwereke, sibyo? Umugabo wanjye ntabwo Ihangane ariko, ihangane. Mwihorere, mwihorere. Oya, ihangane mwana. Reka gukora ibyo ashaka. Ngwino wicare hano. Reka Oya. yinezeze. Ave wirwana Reka mwana. yinezeze. Ase wareka. Umugabo Reka wanjye yinezeze. n'umuvuga nawe nagwanya. Yinezeze. Reka kurwana nyine, reka wareka kurwana mwana. Mana yanjye. Ihangane, wicare hano, icara hano. Kuzinduka kw'inkoko ntikubizi kunya imbere y'umuryango. Uzinduka kwiki? Kuzinduka kw'inkoko ntikwibuza kujya imbere y'umuryango. Mukagire kurwanya bashaka kuyimena. Ntubibona? Ihangane. Bikora simaze iki? Abantu njyewe rero Reka tuganirire, mureke iyo ngubu. Nta kibazo. Mbereza. Kandi nakugiraho. Reka nihere kuri bano bantu, mwihorere, mwihorere. Mbereza njye yifate. Ingo mureke ayifate, ngwino tugende inama. Yes we kiranyishe. Nge ngwiki? Urumva? Ubuze ngwiki? Urumva? Buretse intebe yihuta. Mwaka iyo ntebe, urumva DJ? Umugabo wanjye ndamena. Mwese umugabo wawe ni izahabu, ni imana, ni iki? Ubundi wamunetse, hanze nkumukosora, hanze nkumukosora, banza uce nkumukosora, banza nkumukosora. Waretse mwana. Ndekura. Ndusha imbaraga wewe. Ndekura. Oh, ndusha imbaraga. Dedi, ndekura. Ah, ndusha imbaraga. Dedi, ndekura, ndekura. Yo, ndusha imbaraga. Ndekura. Nka wakora, nka wakora, bona wakora. Ndekura. Undusha imbaraga. Ndekura, Dedi, ndekura. Tuza ariko. Ndekura, ndekura murindi. Tuza, nta mbaraga wanjye upfa kundusha. Ndakubwira ngo ndekura. Tuza ariko. Meza mikoro yanjye. Ndagwanyuka. Ninde? Njyewe? Ndakura. Zara ngufashe. Ndakura. Njyewe? Ndakunda. Ndabona ibi bintu byahinduye isura. Didi, ndakura. Njyamvuga amateka ya Elvis. Ushaka kumfata ku ngufu? Njyanda yavuge. Ushaka kumfata ku ngufu? Njyewe ndagufata ku ngufu? Ndakura rero. Nyamuneka reka. Njyamvuga amateka ya Elvis ameze uko. Ameze uko nguko. Eh. Okay, bivuga birangiye. Njyamvuga amateka ya Elvis ameze Ihangane, ihangane. Arakuruma. Abagore Didi, barakuruma. ndakura. Oya. Ndakura. Oya. Ndakura. Ndakura. Tuza ariko. Ndakura, Didi. Tuza ariko. Didi, ndakura. Tuza. Ko mwakwicana. Tuza ariko. Mubwira vuba vuba birangiye. Tuza ariko. Ndakura. Tuza ariko. Ariko se Didi, ndakura. Tuza ariko. Didi, ndakura. Didi. Ndakubwira ngo ndakura. Kumubwira ibintu. Ndakura. Tuza. Didi, ndakura. Tuza. Ndakura. Tuza. Ndakura. Tuza. Share ku mugore. Arayakuye. Uzongere. Mikoro yanjye mwenda mwawe yambuye akose ukagira Imana. Wa mukobwa we wajya uca bugufi koko imbere y'abagabo. Yo. Ihangane. Didi, reka nkubwire. Umugabo wawe sibyo? Umugabo wawe ni mwiza pe. Arito ave. Ave afite icyo. Ave. Ave data. Habe ndakica. Ako Ingo. Ave ariko. Ave ariko. Habe ndagiterera hariya hepfo. Ave. Habe ndagiterera hariya hepfo. Ave utica umuntu mwana. Ave utica umuntu. Ave. Mureke utica. Didi, ndakura. Didier mureke. Didi, ndakura. Mureke. Ndakura. Mureke. Njyewe. Wamureke. Njyewe. Didi, ndakura. Njyewe. Ndakura. Reka Jose ndapfira. Ndege nabwiye ngo Elvis wamukora icyo ushaka. Ntacyo wamukora jewe nkihari. Ntacyo wamukora jewe nkihari. Didier waca ukita. Uriya ni umwana twavukanye. Uriya ni umwana w'iwacu twavukanye. Ntabwo ari kumushuka mwana. Umwana twavukanye. Ntabwo ari kumushuka. Ninde? Utahi. Bangaye. Banzureke. Cyane. Banzureke. Banzureke. Kamera. Basiga nkwereke. Arakwica. Anyice. Eh. Didier ta. Cyane. Cyane iruka. Iruka. Ihute iruka. Iruka. Va mu nzu ihute jya va mu nzu. Ta va vuba. Nkaya. Sha ngo umugabo araryohera uko bavuze. Ariko se kuki urengera Elvis cyane. Wayuretse Mbandika umugabo wanjye ndacika amana. nanjye se aranuje. Nanjye se. Kama ko kama dutasha. Ibintu byakaze hano sha.